Ikigo cy'igihugu kibarushamibare kiratangaza ko ubukungu bw'u Rwanda mu buryo mbumbe umwaka ushize wa 2021 bwazamutse ku ijanisha rya 10.9% ku ijana ugereranyije n'umusaruro mbumbe wa 2020. Ruziga Emmanuel Masantura arakomeza. Mu kiganiro n'abanyamakuru, umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu kibarushamibare Yusuf Murango avuga ko mu gihembwe cya kane gisoza umwaka ushize wa 2021 umusaruro mbumbe wazamutse by'umwihariko ku gipimo cya 10.3%. Iyi mibare ikaba yarasangaga izamuka rya 10.1% mu gihembwe cya gatatu, 26% mu gihembwe cya kabiri, ndetse na 3.5% by'izamuka byagaragaye mu gihembwe cya mbere cy'umwaka ushize wa 2021. Yusuf Murangwa avuga ko iyi mibare igaragaza icyizere ku izamuka ry'ubukungu rigiye gusubira ku murongo bwazamukagaho mbere y'icyorezo cya COVID-19, bityo agahuza iri zamuka rinini n'imibare yo hasi yaranze umwaka wa 2020 wabanjije uwo wa 2021, ari nawo bagereranya iyi mibare ku myaka ibiri ikurikirana. Gusa nanone Murangwa agasanga hari n'ibikorwa bishya byatangiye gukorwa mu bihe bya COVID-19 ubwo abantu bashakaga ibisubizo ku bibazo igihugu cyahuraga nabyo. Ibyo bikaba byaratumye ubukungu buzamuka kuri iki kigeno. Bitewe na COVID hari za service cyangwa sectors zimwe na zimwe, urugero sectors zijyanye n'inganda, gukora amasabuni, gukora sanitizer, n'ibindi bijyanye nabyo, gukora ibintu bimwe na bimwe tutakoraga mu Rwanda twavanaga hanze, izo sekta nazo zaratangiye mu gihe cya COVID, na nyuma yaho zikomeza gukora neza. Impamvu ya kabiri, buriya y'ubukungu bwagabanutse cyane, umwaka ukurikira haba hari chance nyinshi cyane z'ubukungu kuzamuka cyane, kubera ko tuba tuva hasi cyane, biba byoroshe ubukungu kuzamuka cyane. Agaruka ku bihe isi inyuramo n'ingaruka byagira ku Rwanda, Minisitiri w'Imari n'Igenamigambi Dr. Burusiya Ndagijimana avuga ko u Rwanda atari ikirwa, bityo byitezwe ko hari ingaruka zizagera ku gihugu bitewe ahanini n'ibyo bihe isi inyuramo, harimo ahanini ibitero by'Uburusiya muri Ukraine. In addition to COVID impact, now we can anticipate an additional impact of bihuriranye n'ibibazo twatewe n'icyorezo cya COVID-19. Intambara y'Abarusiya na Ukraine ishobora kuzatugiraho ingaruka mu buryo butandukanye, uhereye ku izamuka rikabije ry'ibiciro kubera ibiciro by'ibikomoka kuri peteroli n'ibindi bijyanye n'ingufu, ndetse no ku bindi bicuruzwa nk'ingano, amavuta n'isukari, bikazanagira ingaruka no ku biciro by'ibindi bicuruzwa, bikazanagira nanone ingaruka ku biciro muri rusange. Mu by'ukuri ibi ni ibintu dukurikirana hafi, kandi tunagira inama bikorera ku zindi ngaruka zishingiye ku ruhererekane rw'ibicuruzwa bagenda batumiza hanze. Ibyo nanone ni mu gihe dukomeje gushakisha andi masoko twahahiramo ibicuruzwa by'ingenzi dusanzwe dukenera. Problem related to value chains, the imports. Whereas also we try to identify some other markets where we can source our essential goods. Ufashe ikiciro ku kindi, usanga umusaruro w'ubuhinzi mu mwaka wose wa 2021 warazamutse ku gipimo cya 6%, ndetse bunagira uruhare rwa 24% mu musaruro mbumbe. Nubwo umusaruro w'ubuhinzi wazamutse muri rusange, iyo mibare yerekana ko by'umwihariko umusaruro ukomoka ku bihingwa ngengabukungu wagabanutseho ku gipimo cya 1%, bitewe n'igabanuka rya 1% ry'umusaruro wa kawa, mu gihe umusaruro w'icyayi wo wari wazamutseho 7%, kimwe n'umusaruro w'ibihingwa ngandurarugo. Umusaruro w'inganda wazamutseho 13%, ndetse zigira uruhare rwa 20% ku musaruro wose, naho umusaruro wa serivisi wazamutseho 12%, mu gihe wagize uruhare runini kurusha ibindi byiciro ku ijanisha rya 48% ry'umusaruro mbumbe wose. Ruziga Emmanuel Masantura, Kigali.